Guys, mumeze neza? Ewana, murabona ibintu bya prank byateye mu Gatsata biri ku rundi rwego. Basigaye bagira prank bagakabya. Ewana, ejo bundi umutipe yaraje mu kabari, ajya muri toilette zo mu kabari, akoramo prank. Urabona udupapuro tuba turimo, kamwe kanditseho ngo abagore, akandi abagabo. Yagiye adukuraho, ku bagabo ashyiraho agapapuro kanditseho ngo Kimisagara, ku bagore ashyiraho agapapuro kanditseho ngo Nyabugogo. Ewana, ngiye kwihagarika, ndavuga ubwo ni Kimisagara na Nyabugogo, nigira Kimisagara. Noneho hari umutipe wari uri aho ngaho ahantu twanyweraga, ni ubwa mbere yari ageze muri ako kabari, arambwira ati: "Bro, bihagarika." Ndamubwira ni: "Wowe nugera Nyabugogo ukomeze Kimisagara, niho turimo kwihagarika abagabo." Niba yarumvisha kumva ni kure, yarimo aranywa ibipirimusi byinshi, ahita arebamo igicupa cyashyizemo inzoga, nawe ariyaranje ko ahita afata, okay, aragiterura, ajya hanze, abisorezamo, akigarura nk'aho ari inzoga irimo, agitereka mu zindi pirimusi. Noneho iyo abantu banyweye inzoga, tugeze nko mu ma saa 6, umugabo aravuga ngo: "Yewe, ngo buriya ngo ntabwo abantu bangiza, ngo nk'umuntu wanyweye iriya pirimusi ngo nayimaremo, ngo buriya ngo yari agamije iki?" Ahita afata iyo pirimusi, asomaho, asomaho rimwe, asomaho kabiri, ahita avuga ngo: "Shaka mureke babwire ngo pirimusi zari za kera, ngo pirimusi z'iki gihe ngo bumva harimo icyunyunyu." Ahita amereza nanjye ahita amereza, nsomaho, ndavuga ngo uyu munyu wakwica umuntu. Noneho wa mutipe ahita atubwira ngo: "Mwibeshya sha, ngo naherekare nko pirimusi." Nawe turamuhereza, ahita aseka ngo: "Ah, ngo iri ni rya siporo, ngiri ni rya siporo agiye kubisorezaho." Maze iminsi nkurikirana entertainment, murabona industry yacu, showbiz yacu, mazemo iminsi amatiku. Noneho nuranye n'umugore w'umuyisilamu witwa Hajati, ajya ambwira ngo: "Ah, ngiyo mbona no matiku ari muri entertainment, nkanyibutsa ibintu byinshi." Murabizi abayisilamu nyine, ikintu akubwiye uba ugomba kucyemera. Ajya ambwira ngo: "Buranga abarokore ngo mufunga umutwe, ngo abarokore ngo mukomeza ibintu, ngo ibintu ngo muzana ngo by'amagini." Yansobanuriye amagini, ngo ubundi ngo amagini ngo ni ibintu bisanzwe, ngo iyo umuntu apfuye wese ngo agira igini, ngo nawe uzagira igini rirerire, ngo nanjye nimpfa ngo nzagira igini, ngo buri muntu wese agira igini, ngo ni nayo mpamvu nk'iyo uciye mu irimbi nko mu ma saa 9 ngo wumve ibintu biganira, ngo ari amagini arimo kuganira. Abanyarwenya rero tuza twimashira ibintu. Nahise nimashira nko mu myaka 100 izaza hari nk'irimbi ry'abasitari bamwe na bamwe bo muri entertainment hano bagira amatiku, nimashina amagini yabo ukuntu azaba bafite akajagari. Nko mu myaka 100 izaza haririmba umuntu azacamo ngo mu ma saa 9 nijoro wumva igini riravuze ngo yuhu, wumva irindi gini hakurya ngo icara wiki, icara wiki, wumva irindi gini ngo mbombo klatinade. Amagini yose yatuje, wumva igini ryirire jane ngo father fuck, brother fuck, sister fuck. Guys, murabizi ngiye mu rugo ni mu Gatsata, sinyasoza stage yanjye navuze mu gipangu ukuntu biba bimeze. Nimukiye mu gipangu kimwe kiri crazy, ikintu nagikundiye twisanzuranaho, harimo abahungu n'abakobwa. Ewana, ni nko mu rugo, uba usanga imyenda y'imbere twese, yaba ari abahungu twayifuze n'abakobwa, tukayanika hanze. Harimo umukobwa umwe witwa Bella, aratubangamira. Hari igihe utanga nimugoroba kwa kazi ko twisanzuranaho, ugasanga kwambariye box, ukamubwira: "Se Bella, ko wanyambariye umwenda w'imbere?" Ngo ni ukwisanzura, ngo turi abantu b'abajyamo. Se bara n'umutipe witwa Desire yarambwiye ati: "Sureba Bella, nzamukosora nanjye muhime, nzamukorera ikintu." Ngira ngo ni iby'imikino. Ejo bundi nari ndi mu mujyi, arampamagara ngo: "Urumi nguriye?" Yishimye. Namwana ndi mu mujyi, ngo Bella namwemeje. Ndavuga: "Se wakoze iki?" Ahita azankura mu bandi bajyamo ngo: "Do, nanjye nambaye ya kariso y'umukara." Ngo yewana, ngo yanjennye, ariko ngo nayambaye kabisa, ngo reba, ngo gafite n'udusilingi. Ladies and gentlemen, I love you so much.